Of course, hejuru aho niho mubarizwa mwe mwese mukurikirana ibiganiro bya The Hola TV mwamaze gukora subscribe. Uyu munsi rero turagarutse ngo tubagezeho igice cya gatatu cy'intambara y'abaraperi. Kuri uyu munsi turagaruka ku rugendo rwaranze itsinda rya Tuff Gang kuva 2008 ubwo bihuzaga kugera batandukana ahagana mu mwaka w'2021 ubwo bakoze igitaramo cya nyuma ahari mu gihe cya Covid murabyibuka. Mudukunda rwinshi byo ndabizi mwamaze gukora subscribe, share na comment kuri Hola TV kugira ngo ibintu byose bibe bombastic kandi mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro tubategurira umunsi ku wundi. Mu mwaka w'2008 uwitwa Gatsinzi Emery cyangwa se umwe mu bahanzi bo mu Rwanda wamenyekanye ku izina rya Riderman yaramaze imyaka 2 mu muziki kuko yinje 2006. Uyu musaza Riderman yakiriye Jay Polly nk'umuntu uje kumufasha mu ruhando rwa muzika by'umwihariko mu njyana ya hip hop. Jay Polly nyuma gato yaje kugira igitekerezo cyo gushinga itsinda rya Tuff Gang ku nshuro ya mbere cyangwa se atangira yegera umusore bita Green Person. Uyu Green Person yari umusore wakuranye na Jay Polly no mu buzima busanzwe, maze Jay Polly bimworohera w'igitekerezo cyo gushinga itsinda rya Tuff Gang uyu musore Green Person. Muri icyo gihe Green Person ahura n'uwitwa Jay Polly wabakoreraga imiziki bamwitaga Rick, maze Rick nawe muri icyo gihe bya bindi byacu mu mageto yaratuyemo yaraturanye n'uwitwa Green Person, maze biraborohera batangira gukora umuziki wabo wikitwa Tuff Gang. Uyu Green P cyangwa se Rick ndetse na Rick wakoreraga umuziki iri tsinda ry'abasore babiri ba Tuff Gang twibuke yari yariganye na Bulldog. Kuba uyu Rick cyangwa se producer wa Tuff Gang muri icyo gihe yariganye n'uwitwa Bulldog byatumye agira igitekerezo cyo kuba yabwira uwitwa Bulldog kujoininga itsinda rya Tuff Gang. Nyuma gato rero nk'ibisanzwe Bulldog yari amaze kwinjira mu itsinda rya Tuff Gang, maze nawe nk'uko yari afite undi muraperi bari basanzwe bakorana bya hato na hato aramuhamagara. Uwo nta wundi bamwita Fireman. Ndabizi benshi muri mwe mwibasaga ngo mbese mu itsinda rya Tuff Gang ninde waje kuba yinjiramo nyuma. Of course birumvikana wamaze kumva ko abandi bose uburyo bagiye barigeramo, hasigaye kwibaza ngo P-Fla yaje ate. Yego P-Fla yahoze ari kanyamugi guturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akigera mu Rwanda bamwakiriye nka kaboss maze ubundi bamuha ikaze mu itsinda rya Tuff Gang. Ndabizi kuri Hola TV rero tugira abantu b'abahanga mwamaze gutekereza, yewe benshi bamaze gusobanukirwa impamvu hashobora kuba harahoraga ibintu byo guhangana by'umwihariko mu itsinda rya Tuff Gang. Urumva umwe yazanaga inshuti ye n'undi akazana inshuti ye n'undi akazana inshuti ye. Muri uko guhuza kw'inshuti rero ntabwo byari gupfa gushoboka ko bose bavuga rumwe yewe bagahuriza ku mugambi umwe, uretse bya bindi bavuga ngo Imana yonyine niyo ibizi uko ibintu bizakora. Muri uku kubana kw'abantu bagiye batandukanye rero hagiye habaho gushotorana, kwitana ba mwana, kurebana y'ingwe bya hato na hato. Ubwo itsinda ryose muri rusange ryarebaga Jay Polly cyangwa se nka co-founder cyangwa se CEO wa Tuff Gang, bakamubonamo ubusambo no kwikubira inyungu zakabaye zigenerwa aba Tuff Gangs bose. Ku rundi ruhande witwaga P-Fla ndetse na Bulldog. Wibuke P-Fla yari yaje nyuma aturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntabwo baburaga gushondana by'umwihariko bapfa ko umwe ari umukire afite amafaranga ya finance projet muri rusange, ariko akaba asaba ko buri wose bashyiraho share zingana. Ibi byarakomeje rero bigera aho kubivugira kuri tele gusa binanirana, ahubwo bigenda bigaragara mu ndirimbo bagiye bakora ndetse n'ahantu bagerageje kurwanira mu buryo bugiye butandukanye. So rero reka munyemerere ikindi gihe tugaruke ku ndirimbo bagiye bakora aba baraperi bacurirana batukana babwirana amagambo akomeretsanya mu ndirimbo, maze ubundi tuzivimuzi turebe uwemeje undi mu mirongo yakoze ndetse tunarebe n'uwaje kuba yitabaza urukiko n'ibindi bigiye bitandukanye. N'inyo zabo wabibagejejeho kandi nabibategura I'm the Hola One present. Nizere ko ukoze subscribe kugira ngo igice cya gatatu cy'intambara y'abaraperi kizakugereho kandi uryoherwe nacyo. Ndabakunda cyane. I love you.